Bumba, Bumba. Muraho rero nshuti bavandimwe nge ni Eric usike mu konsanzwe aho ni Gasconet TV reka mbasuhuze rero aho muherereye hose nk'uko mubona rero hano umuganura aho abanyarwanda nziba ni yawe ndagukunda ngoye yaduhe Chargé d'affaires pour l'ambassade du Rwanda, regardé ambassadeur du Rwanda, mon héros de Scandinavie. Banyakubahwa bahagarariye ibihugu byabo hano muri iki gihugu cyangwa se muri ibihugu bya Scandinavia, abayobozi b'imiryango itandukanye ya diaspora hano muri Sweden, Denmark, yaba Norway, niba yahageze yaboneka ukuboko kugira ngo tumurebe, ariko kugira ngo twari tumaze kubona Denmark, Finland no mu Rwanda. Namwe muhagarariye indi miryango yaba ari uwa Rwasi n'umuryango w'abari n'abategarugori hano muri Sweden, yaba ari uwa Ibuka niba yahageze nawe, abantu bicaranye n'izo nshuti zacu mwagerageza mukabasobanurira ibiba bikurikira nk'uko gahunda zikurikirana cyangwa ibivugirwa hano, ariko nanjye ndaza kugerageza kugira ngo ngende mbivuga mu ncamake. Your Excellency, Ambassador of Namibia, you're most welcome. Representatives representing different countries. We have a representative from the Kingdom of Saudi Arabia. We have a representative from the Federal Republic of Russia. And we have the honorary consul from the beautiful country of Cape Verde. You're most welcome to this day. We are honored to be with you. It is an honor always to have friends we can reach out to be with us in such functions. Unfortunately, our ambassador is not here, but our chargé d'affaires is here to represent the ambassador. So feel comfortable. Like I said, there's a lot that is going to be said here in Kinyarwanda, but I try to break it down in English so that everybody is comfortable. So today we are celebrating, the day is called Muganura, but in English you would say maybe Thanksgiving. You know, our economy is back in the days were based purely on agriculture, that's farming. So every end of the harvest season, people came together to share what they had produced in the entire year or the season. So families celebrate the family level
local level and then international level. I think this day became a public holiday in 2011. That was officially, but we used to celebrate locally with families, and so it's basically Thanksgiving for a good harvest that we've had the whole year. So it's a very important day in Rwanda, and that's why in the diaspora also we come together to celebrate this day. It's from August until it's a seasonal celebration, so no wonder we are having it in November. So sit down, sit yourself comfortably, and enjoy the whatever that is going to follow. Nasabagayo ko DJ wadushiriye makaririmbo ariko neguza perezida wa diaspora ya Sweden kugira ngo aze kutugezaho ijambo aduhe ikaze dore ko ahanga hari mu bwatsi bwe. Murakoze cyane ubwana Karara Noel aba yitegura ariko nasabaga yuko DJ aba dushyiriyemo akaririmbo. Mbere yuko wenda iba hari abantu baje nonaha, abantu bari muri protocol barabafasha gufata icyo kunywa kugira ngo mwicare, ariko nihaze kugira ukenera ubwiherero ni inyuma hariya ya expo cyangwa se yanyegera cyangwa akegera abantu muri protocol kugira ngo bamufashe. Murakoze. Sweden ko tubahaye ikaze mwabonye ko twatangiye dutinze ariko ibyo nabigahera cyane abacu ba hano baza bakererewe ariko reka ntacyo nibaza ko ikirori kiza kugenda neza. Muri make rero uno munsi w'umuganura ni umunsi ubundi duhuza nk'abanyarwanda turenzeho yuko ari umunsi uri mu muco, ariko ni n'umunsi mwiza duhuraho kugira ngo tuganire dusabane. Abenshi tuba tumaze igihe tudahura. Ikindi nacyo uyu munsi w'uyu mwaka usa nk'aho uri special, utandukanye n'indi minsi dusanzwe tuzi kuko dufite abashyitsi baje baturuka i Kigali kwifatanya natwe, ndetse twanakiriye n'abahagarariye ibihugu byabo ndetse n'abakora muri za ambasade bari hano kwifatanya natwe. Nk'ibisanzwe dufite abayobozi baturuka mu bihugu, muri ibihugu by'Uburayi, hari babyita ibihugu by'Uburayi bw'amajyaruguru yes, bari hano kwifatanya natwe. Twagira ngo tubahe ikaze, tubabwire ko twishimiye kubana namwe muri uyu munsi, kandi twizera ko umunsi uza kubanogera. Hejuru yaho rero mwabonye yuko dufite abavandimwe baturutse i Kigali baje baherekejwe na RDB, ndetse harimo n'abacuruzi baje kuba muri se ibicuruzwa byabo hano. Ni byiza yuko murabizi duhora tubyifuza kenshi, dushaka kubigura, dushaka kubibona, noneho byahigereye iri hafi yacu, ntacyo kwitwaza, nta guhamagara usaba ngo nibakoherereza agafu bakoherereza ibiki, ibintu birahari. Byaba byiza mufashe za contact mukamenya ibyo mwifuza, mukababwira uko mubishaka, kandi ni n'uburyo bwiza bwo kumenyekanisha igihugu cyacu muri rusange. Reka rombahe ikaze kandi sinizimbe mu magambo. Twizera ko tuza kugira ibihe byiza, dufite abantu baza kutuganira, dufite abantu baza kutubwira byimbitse mu muco w'umuganura. Reka turindire uwo mwanya tuze kuko bimeze. Murakoze cyane, karibu tena.
About the importance of the day and talked about the exhibitors of the Ronan products who are in the back. And he's bringing to light that now all these products are available, so everybody can access them now. That is very important. So anybody who wants to contact the Rwandan business community, we have a Rwanda Development Board representative here, and we have the business owners who can share some insights on how to do business with Rwanda. Literally, that was his speech, but he's welcomed everybody to feel comfortable today. Najirango Save Itorero, niba riri hafi itorero umucyo yuko ryaza rikaducishirizaho akadiho, ariko ngira ngo hari n'ibindi bikorwa bari bukore bijyanye n'umuco wacu n'umuganura. Itorero rero umucyo, niba muri hafi rwose tubahaye ikaze namwe. Dufite umukino tugiye gukora, turabyina ariko tunakora. Uwo mukino rero ugaragaza uburyo bwo gusarura, ni ukuvuga ngo hasarurwa ibyahinze, byo birumvikana. Ariko ntabwo turajya gukora uruhererekane rwo guhinga, kubagara, gusarura. Turasarura byonyine, noneho turamera nk'abari kugosora cyangwa se gutoranya imyaka, duhitamo iyo tuzakoresha mu ihinga ritaha, iyo tuzahunika izadutunga, ndetse n'iyo tuzasagurira amasoko. Ni ukuvuga ngo iyo twesheje ntabwo ari uburyo ngo tubimare, tuba tugomba no kuzigama no kubika imbuto y'ejo hazaza. Ubwo rero tukaba dufitemo n'abakobwa beza b'abangavu, beza rwose b'ikimero, batatahiye makeup yonyine ngo bicare birebe mu kirori bavuge bati oh, ba bandi bazi ko umuco kandi ko gukura kugeshuru guhinduka ku buryo bw'umubiri bidahagije, ahubwo biteguye kuba ababyeyi b'ejo hazaza rwose. Muraza kubabona kandi muranyurwa. Abo bangavu bacu rero baraza kutwereka uko bakwita kuri barumuna babo babagaburira. Ubwo rero undi muganura babafitiye n'uw'iyi mpano bibitseho, yo ntabwo ndayivuga, ubwo muraza kubibona. Ubwo rero reka mbabwire ngo nahanye tuze kuryoherwa kandi. Bye.
tega matwi ariko twasabaga rwose yuko ibitorero ni byabaryinjira ibitorero ni byabaryinjira rwose tugerageza tukabaha amashyi menshi ariko tukabatega n'amatwi tukabatega n'amaso iyo bagiye gukora hano kuko ni ibijyanye n'umuco wa Kinyarwanda kugira ngo tugabaha nabo turabaha imbaraga kugira ngo bakore ibyo barimo gukora mubateze amaso mubateze n'amatwi. So what we have today here is our cultural troupe. They're going to perform some play, but also dance. All these baskets you see here are very important baskets in Rwanda, a very good symbol to our country. They store food. So basically what they're going to do is to show you how to harvest the food, how to store it, how to separate what they're going to eat and what they're going to use for seeds for planting in the next season. So the cultural troop is most welcome. Itorero mucho tubahaye ikaze.
I'm gonna go to the hospital.
na mukari, eh, na mukari, na wakujua kumbe na sio kali, na sio kali. Turi ngare turi mene haja, itu hikan mareka yaka turabarusha, eh, eh, turabarusha, eh, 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 turabarusha chacha. Kwa wahai nebuli, wajirango nogo shenga, tugabana batabazi, none ko tuje kandi tuje kwivuga. Turabyina mpaka mu gitondo. Yego, iyi mbyino turangije kubyina ni ndirimbo ya Bravan uherutse kutuvamo, ubwo twagira ngo mufatanye natwe ko yari intore cyane, tumwibuke, dufate umuntu tumwe tumwibuke. Koze cyane ari kwa jambo niho twavuye kandi no tugomba gusubira. Nuko yagiye mwirira. Yeah.
amashi menshi kwitorero mucyo baradusirikije cyane baratubyiniye badukiniye akadiho batwibukije iby'iwacu n'abadaheruka yo rwose baradukumbuje ngira ngo nanone n'abana bacu nababonye babagaburiye ibijumba babagaburiye rukacarara babagaburiye ibishyimbo ngira ngo umuganura rwose niba byashobokaga ukazajya uba buri munsi itorero rero umucyo murakoze cyane kandi ngira ngo baza gukomeza bataranamane natwe ntabwo ari wo umwanya wa nyuma nagira ngo rero kuri uyu mwanya hari umuntu hari abantu bazana ibicuruzwa by'u Rwanda yagira ngo atugezeho ijambo atubwire yuko ibintu byose bishoboka ntabwo ari umunyarwanda ariko yitabiriye cyane kuzana ibintu byo mu Rwanda hano kandi arabifite hano nagira ngo duhe umwanya Edward if you're close please aze mu ncamake atugezeho uko yatangiye wenda n'abandi byabaha twese byaduha isura yo kumuntu yazaga ibyo mu Rwanda hano So Edward, the most welcome to give us your experience and how to import one people. Thank you. Good evening, everybody. Kindly allow me to take it in English. My name is Edward. I'm the owner of my company, Feedwells International. I import food products from all over Africa. And 2 years ago, I got interest in having Rwandan products because it was a confidence for me that the transaction cost wouldn't be as high as compared to any other African country. So I contacted the embassy, requested for the commercial attaché. Then I was led to Chantal. Chantal connected me to RDB, and then I got all the assistance that I needed. So the connection was from the embassy to RDB and then to the rest of the producers in Rwanda. I import food products, dry and fresh, and annually I import more than 20 tons of products. So it's around more than 20 tons of products, fresh and dry. I import more than 50 because I around 2 to 3 containers, 40 feet per year. Reason why I decided to come here was, one, to let you know that it's really, really impossible. As an inspiration to people who are aspiring to do business internationally, I think you can do it. There is so much that is required, of course, when you start talking to people that you're going to import food, especially in Sweden. It's like something very impossible, but it is really, really, really possible. But you have to devote a lot of time, pain, and sacrifice to have it done. Today, I pride myself among the biggest importers of East African products, mainly in Sweden, and certainly in the whole of Europe, because I export all over Europe, not Sweden alone. I do retail and wholesale. I so much use the internet and systems. So basically, we know so many people working in my company. It's just a few of us, less than 5.
but on a weekly basis we import, we distribute more than one ton, more than one ton, and that is pretty good for a business that has started struggling financially, but then said, because I know exactly what I do. I am qualified when it comes to international business because I have a master's degree in international business and a degree in accounting and finance. I'm not saying you only have to be business professional to do business. No, you can be a doctor, you can be a lawyer, but all you need to have is a passion. Then you can do it. So to the producers who are coming from Rwanda today, I'm here to tell you that yes, the products from Rwanda are really, really good. Any improvements that need to be done, it can be done at a very low cost. And then my target is to have Rwanda products on all the shelves of every store in Sweden and in Europe. One year ago, I told Anne if it would be possible, I would sell her products and she would not believe. So I told her, give me a container of Chinazi, I bring it to Sweden. So she gave me a container of Chinazi, she could not believe. First, I told her to give me free samples, 10 kilos, free, not paid. She was like, Edward, you want free things? So I told her, take a gamble, give me 10 kilos, I'll come back for a container. Yeah, I brought it and now it's really, really doing a good job. At least in 2 months, I've sold more than 5 tons of chinas. It's a new product. And I've sold more than 100 liters of Akavanga. I have sold more than 2 tons of other products. The Nutri products, I know most of you have not known that beautiful product that comes from your land. It's so shocking that you don't know that your products are here now. So just in case you need them, you can already go on the website and buy them either on the website or they are now in most of the shops all over Sweden. Maybe he has something to tell you. Peters. Umba. There it stops. My name is Björn Selin, and I'm so pleased to be here. I mean, you guys, you really know how to make a party. The ambassador is not here, but we do it anyway. So maybe a big round of applause for the organizers, wherever they are. A big applause. 20 years ago, I met my first Rwandan friend. He was about 20 years, and his name was Fabian. And you, Edward, you remind me a little bit of that guy, because I see passion, and I see a guy that has dreams. And that Fabian had. He had big dreams. 10 years ago, we were standing at a little small airport very close to Stockholm called Bromma. Some of you may know that when you go to Brussels and down to Kigali. We were standing there with our suitcases packed, me and Fabian, and with our wives and our kids. And that was the first trip that I made down to Rwanda. God, it was good. I just love, everybody talks about the gorillas or they talk about Akagera and all that is great. But the people, you guys, the people of Rwanda, a big applause. I have so many that I would call dear friends down in Rwanda now. Almost like relatives, and I'm so happy. Therefore, I'm so happy to say that being here right now, as I work for the Rwandan embassy here,
and I'm trying to make things like this happen, that you traders and producers of different products of Rwanda will find sellers or buyers actually up here. And we're trying to get that happening now. And it's so good to see that you talked about that, Edward. It's already happening, but maybe it's going to happen on a bigger level soon. So I'm not going to break the party. You're going to have a big party tonight, I guess. And I wish I could have been there. Unfortunately, I can't. But I can say one thing. Thank you so much from the bottom of my heart. And it's so good to see there is a big diaspora. I didn't really know that. I'm sorry. I just have a few Rwandan friends here in Stockholm. So anyway, thank you so much. And turi kumwe. Thank you very much. With that said, I really want to wish you a very lovely day. I have to run, unfortunately, I'm not going to be with you at the party. Like I told you, with business, especially this party when you don't have so much time to breathe. But I'm really, really so honored and excited to see you all together here, and please have all the fun. Like him, I'm shocked that we have this big number of people from Rwanda. And always when I go to Rwanda and I have to check myself through the immigration, they always read my second name and they say, are you sure? Or you're just coming back home? I tell them I'll talk to my mom, then maybe she will tell me the details. But I really have to go, and I wish you a very good evening. If you need to talk to me as a business person, like a producer, a manufacturer, you can always contact me through Alfred. He has all my details, and you can go on the website and read a lot about it. I'm so much focused on making the Rwandan products move. I have so many of them in the car, and I don't know if Alfred, you're going to help me find someone to put them here. But yeah, all the food you want from home, we have it. Don't get to miss home again. Thank you so much, Edward. Nirangu, thank you so much for sharing your story. Thank you so much, Beyond, for your story as well. Nirangu, mabiyumviye, biyaba bagabombi. Edward, as an intruder from Rwanda, atubwiye yuko kuva mu majyaruguru kugera mu majyepfo hose ugiye mu maduka y'Abanyafurika cyangwa se abandi bantu bacuruza ibintu nk'ibyo ngibyo, harimo ibicuruzwa by'u Rwanda. Atubwiye uko RDB yamufashije, bivuze ngo the story does not stop with Edward, ariko anybody who wants to do business, please, RDB is open. RDB irakinguye imiryango, bafite umuntu ushinzwe ubucuruzi kuri embassy. Ntabwo ari uwa RDB, ariko RDB ifite uwo muntu ubishinzwe. Mwakabyaramwe, muzagerageze, muzajye mubegera. Ariko na RDB nayo kuri website mushobora gufata, mushobora kugira information mwakura. Sinzi niba nabereka umuntu ushinzwe ubucuruzi kuri embassy. Chantal, if you can just get up and wave to people so that they know who you are. Chantal, igihe cyose arahari uwashaka yamwegera akamuzi. Nagira ngo hari n'ababwire yuko hari umuntu uri butuganirize ku muco wacu, umuhango ujyanye n'umuganura. Ubu ukaba ari umwanya w'icyo kiganiro. Ana Jonas Yamarere, agira ngo uze utubwire ku muganura, kumva n'imvano. Murakoze. Murakoze cyane. Excellencies, Banyarwanda, Banyarwandakazi, n'inshuti z'u Rwanda, ndagira ngo twibukiranye
uyu munsi muganura icyuvuze impamvu twaje hano kenshi turahura buri mwaka arozo bavuga parties hano n'ibindi tukaza tukaryoherwa tukanywa tukarya ariko tutazi mu by'ukuri impamvu twizize umuganura n'impamvu tuba twateranye hano umuhanga umwe yaravuze w'umunyarwanda ati agahugu katagire umuco kagira gute karacika niyo mpamvu rero uyu muco izi gahunda zacu nk'abanyarwanda tugomba kuzajya tuzibukiranya tugatarama tukaganira kugira ngo dusigasire umuco wacu tuwigishe n'abakiri bato abakuze rero bakomeza kuvuga ko uyu muhango ari ugusigasira umurage w'u Rwanda kuko umuganura ukuyemo indangagaciro zirimo kwishimira umusaruro gukunda umurimo ndetse no gukunda igihugu inzira y'umuganura yakorwagamo nk'umuhango ngarukamwaka kera mu gihe cy'ubwami igafasha abanyarwanda kweza imyaka myinshi cyangwa se kwishimira umusaruro mu myaka baba barahinze bagahura hamwe bagatarama bakizihiza umusaruro w'imyaka baba barahinze muri uwo mwaka igihugu kikagira uburumbuke uyu muhango rero waheraga ibwami umwami agatanga umuganura bagasangira bakishima bishimira umusaruro igihugu cyagezeho ndetse bagariga n'umuhigo n'imihigo y'undi mwaka ukurikira umuganura rero ni umwe mu mihango gakondo ushobora kunganira gahunda zitandukanye z'ubukerarugendo bishingiye ku muco mu kuzamura ubukungu bwacu bw'igihugu ndetse no kumurikira abanyarwanda n'inshuti zabo n'abanyamahanga urusobe rw'ibiranga umurage w'u Rwanda umuganura rero ufite intego wo kwibutsa abanyarwanda bose kuzirikana ko basangiye igihugu kimwe kandi basangiye umuco umwe n'indangagaciro zimwe tugiranyije kuri uyu munsi umuganura wacu rero twishimira cyangwa se twizihiza umusaruro wavuye mu mirimo y'amaboko yacu ibikorwa byacu bwite biturutse ku bumenyi bukorikori ndetse n'ibihingwa byacu by'umwimerere ari byo twakwita made in Rwanda gahunda rero ya Made in Rwanda ni imwe mu musaruro w'ibyacu ni imwe mu musaruro twizihiza ni nayo mpamvu habaho gahunda nk'izi kugira ngo zikangurire buri munyarwanda wese gukunda ibyabo gukunda Made in Rwanda kubigura kubyamamaza ndetse no kugira uruhare rukomeye mu gushora imari yacu kohereza ndetse no kuzana za Made in Rwanda gushaka amasoko n'ibindi byose byateza imbere Made in Rwanda mu bindi rero twishimira kuri uyu munsi w'umuganura n'umusaruro wavuye mu bikorwa byacu nka communities nk'abanyarwanda twahuye hano nk'abanyarwanda batuye ndetse n'inshuti zabo mu bihugu by'amajyaruguru y'Uburayi Nordic countries hari abavuye Denmark abavuye Finland abavuye Norway hari abavuye ngira ngo ni ibyo ngibyo Iceland naho iri muri Nordic countries ariko ngira ngo sinzi ko hari umuntu wavuye Iceland hano na now ariko twagize abashyitsi benshi kuri uyu munsi reka tubarebe bahaguruke abavuye Denmark muri hehe mwahaguruka mukadusuhuza Denmark mwahaguruka mukadusuhuza mwahaguruke abasanga mufashe tubakire tubamashyi mwakoze cyane kwitabira uyu muhango ni uwacu twese hamwe
abavuye Finland namwe mwahaguruka tukabakira namwe rwose Finland ndabona chairman hariya n'abandi hano tubahamashyi bakira rwose abavuye Norvège namwe mamuhari hano hafi Norway mirago ntabwo yes abasude natwe rero twikomera amashyi menshi cyane kuba twitabiriye umuhango so ni muri urwo rwego rero abayobozi ba communities bantumye kugira ngo mbagezeho bimwe mu musaruro mu byiza bagezeho kuri uyu mwaka twizihiza twishimira kuri uyu munsi duhereye muri Norway muri Norvège barishimira umusaruro wavuye mu gikorwa bakoze batangiye ndetse na n'ubu bagikora cyo gukisha abana ikinyarwanda binyuze mu ikoranabuhanga online teachings ni igikorwa kimwe bishimira bagezeho kuri uyu mwaka mufashe tubahe amashyi Denmark nabo barunga mu muryango bati twatangije itorero ribyina ikinyarwanda bati twitabiriye iserukiramuco mpuzamahanga rihuza ibihugu bya Afurika aho bagaragaje ibikorwa mu Rwanda ndetse na gahunda zitandukanye nka Visit Rwanda byatanze umusaruro mu kumenyesha igihugu cyacu nabo tubashimire Sweden nabo bati ishuri ry'umuco riracyakomeje aho abana batari bake bitabira iyo gahunda ndetse mwahozemo babonana hano badutaramira batubyinira nabo twabaha amashyi nk'uko byaranze mufashe Finland nawe arishimira kuri gahunda zitandukanye zirimo kwakira Minister Vincent Biruta kwakira Minister w'ibikorwa remezo ndetse na gahunda nyinshi bagiye bakora hamwe dufatanyije hari football team batangije nabo ni ibikorwa bimwe bishinga mu mwaka bagezeho mufashe tubaha amashyi natinze turishimira hamwe rero gahunda twagezeho twese nk'ibihugu by'amajyaruguru y'u Burayi twagiye dufatanya hamwe dushyiramo imbaraga harimo za gahunda nka za Chana Challenge twagiye dushyira hamwe harimo gahunda zo gutangira abaturage cyangwa se abo Rwanda za mituweli kugira uruhare mu gufasha abagizweho ingaruka na lockdown za COVID-19 guma mu rugo twagize tugira uruhare hamwe turafatanya tugera dufasha abavandimwe ndetse turishimira ko hatangijwe n'umuryango ibuka mu gihugu cya Sweden ndetse no mu gihugu cya Denmark hamwe rero n'ibikorwa ngarukamwaka dukora umunsi mpuzamahanga w'abari n'abategarugori kwibuka kwibohora umuganura byose bigamije kwimakaza umuco ndetse no gukomeza guhura nk'abanyarwanda bigamije kumenya amateka ndetse no kwimika umuco wo gukunda igihugu ibikorwa rero by'urubyiruko narwo ati ni byinshi cyane hari igikorwa cya My Identity cyakozwe hagamije kwigisha urubyiruko identity yabo hari football teams zatangijwe hari za concert zitandukanye zagiye zikorwa ati twatumiye ba Bruce Melody ba The Ben n'abandi so urubyiruko rurishimira ibyo bikorwa bagezeho muri uyu mwaka hari ibikorwa byakozwe byinshi twagiye tubona umusaruro mwinshi cyane hari igikorwa cyo gufasha abadamu mu Rwanda mu gupima kanseri y'inkondo y'umura muzi ko ariyo kanseri uyu munsi ishobora kuvurwa igakira mu gihe yasuzumwe hakiri kare hamwe rero n'ikigo Elekta Foundation hatangiye gahunda yo gukusanya inkunga zizafasha mu gupima ndetse no kuvura abadamu bagera ku 20 bahereye muri district ya Gicumbi ariko gahunda no kugira mu turere twose tw'igihugu Elekta Foundation yari igaragaza ko umuntu umwe atanze amadorari 10 cyangwa se amakorona 100 dushobora gutangira
gutangiza testing kits imwe ku muntu aka ukaba ubashije gufasha umunyarwanda kazi mu Rwanda mu kurwanya iyi ndwara. Mu ruzinduko rero nyakubahwa First Lady aherutse kugira ino hano muri Sweden hagaragajwe iyo gahunda ku mugaragaro ndetse twafashe ya mbere cyane cyane abandi n'abategarugori ndagira ngo tubashimire abadamu twafashe ya mbere kugira ngo iki gikorwa kibi cyacu itangire campaign twakomeje kwitanga kandi gahunda iracyakomeje. Hatangijwe rero YouTube channel RNTV Rwanda Nordic TV muri Nordic countries igamije gutangaza inkuru nzima z'ukuri ndetse zo kurwanya ikinyoma, dore ko hari inyangarwanda zikomeje gusebya kandi zifite umugambi wo kudusubiza mu mateka mabi yaranze igihugu cyacu. Urwo rugamba rero rw'itangazamakuru na social media twararuhagurukiye, bamwe mu rubyiruko barahaguruka hakorwa YouTube channel isesengura itanga amakuru mazima yigisha iby'ukuri ndetse n'ejo bundi nyakubahwa First Lady n'ijambo rye yashimiye icyo gikorwa. Mufashe tubaha amashyi aba RNTV. Ni ishema rero kuba twarakiye nyakubahwa First Lady nk'abanyarwanda hano muri Sweden ndetse Sweden n'abandi bayobozi batandukanye mu nzego za leta twagiye twakira. Ni ikigaragaza ko n'umukuru w'igihugu adusuye hano rwose muri gahunda ya Rwanda Day twagaragaza ubudasa mu kumwakira, ariko nta mashyi mbonye ngira ngo ntabwo tumwifuza. Munyemerere mbashimire Abanyarwanda, Abanyarwandakazi mwese ku ruhare mwagize kuri ibi bikorwa byose muri uyu mwaka twagezeho ndetse n'ibindi tutavuze hano. Ndashimira cyane ba chairpersons bari hano, ba communities ba bitanze cyane. Turashimira embassy yacu rwose mubamera amashyi mubamfashe tubashimire. Turashima First Secretary Alfred turamushimira cyane. Turashima staff yose ya embassy. Turashima nyakubahwa ambassador Dr. Diane Gashumba utari kumwe natwe ariko hari yumve ko tumushimira kuri ibikorwa byose twagiye dufatanya. Turashimira RDB, turashimira kuri gahunda ya Made in Rwanda ndetse n'abikorera baturutse mu Rwanda. Ibi byose rero turabikesha leadership nziza, ubuyobozi bwiza bw'igihugu cyacu burangajwe imbere na His Excellence nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze, murakagira Imana. Thank you. Arakoze cyane Jonas kuri ayo magambo meza tugejejeho ajyanye n'umuganura, ngira ngo atubwiye yuko umuganura utakiri ugusarura ibishyimbo n'ibijumba n'ibindi byose bijyanye ahubwo ni ibintu byose byagezweho mu mwaka wose. Ngira ngo atubwiye ibyo community yakoze, ibyo bagezeho n'ibyo kwishimira cyane. Agira ngo uba akanya tugezemo nako dufite umuntu uhagarariye Rwanda Development Board RDB, tugiye kumuha akanya nawe kugira ngo aze atubwire wenda hari byinshi yatugezaho bijyanye n'ubucuruzi, ariko harazana kubaho n'akanya gatoya ko kuba umuntu yamubaza ikibazo niba akeneye ubundi busobanuro. Debra, so tumuha akanya kandi nagira ngo nsaba abantu rwose cyane cyane abantu bicaye inyuma yuko mwatega amatwi tukamuha akanya rwose kugira ngo twumve buno butumwa. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Nje nturutse muri RDB nshinzwe nkora muri ishami rishinzwe ubucuruzi. Twazanye n'abacuruzi b'u Rwanda
twashatse no kwifatanya namwe muri uyu muganura murakoze cyane ariko ndaza kubasaba ngo bahaguruke gato nk'abantu baje kwifatanya n'abantu muri Nordic countries mu muganura dusuhuze abo twasanze inaha abanyarwanda abandi baturutse mu Rwanda urakoze cyane ndaza gukoresha ndaza kujya mvanga indimi ndakoresha icyongereza nkoresha n'ikinyarwanda thank you very much for giving me the opportunity to present or to say something to the to this esteemed audience I also extend my sincere gratitude to the diaspora community for really organizing this event, as well as a round of applause to our embassy for coordinating us all together for the success of the Taste of Harvest. Umuganura mwiza kuri mwese. Ndaza kubafata umwanya muto cyane I'll take a very short time I'll be very brief so that we get enough time for discussions after this because there was something like questions on the program if you have something to ask then we shall give time to that so I have to be very brief first of all I would like to ask a few questions munyemereye mbaze ibibazo bikeya How many have tested Rwandan products? Ni bangahe bariye ku biryo by'u Rwanda? Biraryoshye. Kugira ngo ibyo turabyumvikana. Nabwo nuko nturutse mu Rwanda, the food is really tasty. And the products look good, those that are not foodstuffs. Another question, how many have seen or used products from the creative industry like the handcrafts and textiles from Rwanda. Thank you so much. I think you like the products. Yeah. I myself like them too. how many are importing from Rwanda? Okay, we had Edward here left, but we shall get more people importing from Rwanda. And how many would like to import from Rwanda? It's a good number. This last question I would like to emphasize with the group or the team I came with because we came looking for business partners because we want our, we want the diaspora community, the Swedish, the Nordic people, the, to test, to eat, to be eating these products because they are really tasty and good. So we want people, we want business partners to continue importing products from Rwanda. You will like them. So thank you very much, ladies and gentlemen. We shall share a summary of a few trade opportunities in Rwanda. And then from that, we shall have a very good moment to take questions from the audience, like I said before. As many of us know, agriculture is the backbone of the country's economy. With over 70% of the population as the sector players and employing more than 72% of the population within the country. In the same sector, we have seen different sector developments like the irrigation and mechanization schemes coming up in different areas of the country with different agriculture activities. We have the service industry, which also have been growing tremendously. And today, Rwanda's service sector is contributing 48% to the national GDP of the country. The same service sector is actually considered as the alternative to manufacturing-led development in the country, since we aim at becoming a service-based hub to serve countries in the East African community as well as the international community. And the growth rate of the service sector has been quite impressive. I won't take long, I promise. Rwanda's exports range from coffee, tea, minerals, fruits, vegetables, flowers, handcrafts, hides and skins, essential oils, pyrethra
Rwandan products and many other products that are really good. When I'm talking about Rwandan products, I become very proud. Not only food, maybe I mention another one that is not food. Essential oils, they are really super. If you come across them, they are good products. You find them really different and standing out. Well, for Rwanda to become competitive on the market, we have so many policies and laws that have been put in place by our government with incentives to facilitate trade and investment in order to grow our manufacturing industry, the talent industry, and many other sectors from the country. And in addition to the laws and incentives, we have flights from Rwanda to different international and regional destinations, as well as the entry and exit ports where our products can be shipped to different destinations. There are many other incentives that have been put in place, and in the interest of time, we shall share this information with the team in order to know them, understand them, and ensure to use them. So last but not least, we have some of the business people from Rwanda that have been exhibiting at Rwandan products at the Swedish Board of Trade, and today we are privileged to have them here with us to celebrate the Taste of Harvest, Umuganura, as well as connect to different business partners in the Nordics. So ensure to meet them after the speeches and the events during the interactions. Those who didn't see them, we are exhibiting from there, sorry. We are exhibiting from the other side, so ensure to go and see the products that we have. Then ensure to be a business partner to import Rwandan products to the Nordics. Thank you so much. Because it's a Robina from the Rwanda Development Board. Tugirango ijambo rye kenshi yarivuze mu Cyongereza, ariko ndizera ko mu Cyongereza twese tubyumva ariko batacyumva. Yatubwiraga nyine uruzinduko rwabo bagize hano, yatweretse abo bagendanye nabo n'ibicuruzwa byabo, yatubwiye yuko hari inyuma byari bihari. Yatubajije abashoboye kuba baraguze kuri biriya bicuruzwa, abatarabigura please mugerageze kugira ngo batazabisubizayo. Hariho ibyangirika, hariho n'ibitangirika, ariko n'ibitangirika nabyo ntabwo ari byiza kugira ngo bazakore urugendo babisubizayo. Mpagabizi iyo umuntu afite ibiro mu ndege yishyura amafaranga menshi. Tugerageze tubibakize, tubibakureho, kandi adushishikarije no kuba twatangira ubucuruzi, kugira ngo yatubajije ababa barazanyeho ibintu bakuye mu Rwanda, twese aya maboko tuyagumisha hasi, ariko uriya muntu wo muri Uganda kandi akaba ari uzana ibicuruzwa byo mu Rwanda. Adushishikarije rero yuko RDB imiryango ikinguye, uzakenera ubufasha uwo ari we wese bamufasha. Nagira ngo rero tudatinze, kubera yuko umwanya twawukoresheje ko twashoboraga kuwukoresha mu minota mikeya, nanone duhamagara itorero ryacu riducishijweho akadiho, hanyuma igikorwa gikurikiraho ni icyo gusangira nk'uko bari babitubwiye. Ariko itorero minota itanu, itorero mucyo, umwanya ni uwanyu. Oh,
Asante wasanii wangu, asante shabiki.